Nkuko mubizi nge ndi power comedy. Abantu wa mutipe kabisa uje bagezaho inkuru zose, inkuru zi nyinshi hirya no hino. Uyu munsi rero babone wa mwana ucuranga umuduri ewana kakaho. Namwe muraje mwirebere nyine naberetse byinshi imbere kamunara mbere kantu henshi cyane. Mbere kantu bagenda bakora ibintu bigiye bitandukanye imana zose naraziberetse. Uyu munsi noneho ngiye kubereka umwana uzi gucuranga umuduri. Musaza bimeze bitese. Ni wowe ujya ucuranga umuduri njya mbona ku ma YouTube no ku ma TikTok ahantu hose. Uzi gucuranga se indirimbo zimeze zite ni ziriya bita niba ari ikizuru niba ari biki? Ni mu Kinyarwanda, ni mu Cyongereza, ni mu Gifaransa? Noneho watangira ukereka nyine n'abantu bari kugukurikirana ewana ahantu hose kabisa, kuko bizagera no hanze y'igihugu. Uratangira kuyiha indirimbo rero sasa. Ariko uri kuvuga gakeya. Hari indirimbo wahimbye, wayitugezaho noneho nta kibazo. Love you.